Imbaraga ni umushinga umaze imyaka 5 ukorera mu karere ka Kayonza. Intego yawo kwari uguhindura imyumvire y'abahinzi n'aborozi bo muri aka karere, bumva ko bagomba kugira uruhare mu mihigo y'akarere, by'umwihariko iteza imbere umwuga wabo. Bamwe mu bahinzi bo mu murenge wa Ruramira n'umurenge wa Murundi, yose yo muri aka karere, bemeza ko mbere y'uko uyu mushinga uza bumvaga imihigo y'akarere itabareba, ariko nyuma yo guhugurwa bagiye bagaragaza ibyifuzo byabo, ku buryo ubu bimwe byashyizwe mu bikorwa kandi bibafasha mu iterambere ryabo rijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi. Ubu ngubu urabona ko byazamutse, ko niba mbasha kwizigama, ubu ntabwo najyaga nizigama. Niba nizigama kandi n'ibibina byanjye nkabikora neza, ubundi ibyo byose ntabwo nabikoraga. Ariko ubu ngubu, kubera ko nahuguwe, ibyo byose nshobora kubigeraho ubu ngubu kandi neza. Twebwe nk'abahinzi twariyegeranyije, tutondeka ibibazo byacu, ariko birimo no kubakirwa hangari. Biva ku kagari, bijya ku murenge, bigera ku karere. Ubu bwanikiro, twasaruraga ibigori byacu bikanyagirwa, ibindi bikanyanyagira, umusaruro ukagabanuka, n'usigaye ukaba ukangirika. Ariko uyu munsi nk'abahinzi bamaze gufata umuhigo nk'igikorwa remezo cy'ibanze mu itegurwa ry'ingengo y'imari cyangwa mu itegurwa ry'imihigo mu rwego rw'akarere. Nk'abahinzi twari dufite ikibazo cy'aho umusaruro wacu w'ibigori ubasha kujya, kuko inshuro nyinshi twarasaruraga, ku masoko ugasanga byafashwe nabi, birimo uruhumbu, birimo umwanda. Umunyamabanga w'ihuriro ry'abafatanyabikorwa mu iterambere DGF mu karere ka Kayonza, Nshimiyimana Aime, avuga ko bakomeza kubakira ku byo uyu mushinga usize, kugira ngo abahinzi n'aborozi bakomeze gutera imbere kandi babigizemo uruhare. Umushinga uri mu mpera, ariko umushinga wakoraga inshingano z'akarere n'ubundi. Abahinzi rero tugomba gukomeza kuganira, tukareba kugira ngo duteze umuturage imbere, ari nayo nshingano Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yaduhaye. Turafatanya dute? Ibyo rero akarere turabishoboye, turabishinzwe. Icyo tubasaba ni uko tuganira, tukareba uburyo twakomeza kubikoramo tukihuta. Abasesengura ibya politike y'imihigo bavuga ko kuba umuhinzi n'umworozi bagira uruhare mu mihigo y'akarere byakihutisha iterambere, kubera ko aribo bagize umubare munini w'Abanyarwanda kandi bakaba ishingiro ry'ubukungu bw'igihugu. Umushinga Imbaraga umaze imyaka 5 ushyira mu bikorwa iyi gahunda, wakoreye mu mirenge irenga 12 igize akarere ka Kayonza. Demokarasi Eric, Prime TV, mu ntara y'Uburasirazuba.